Praise God, brothers and sisters, friends who are following us. Yes, ashimwe bene data, nshuti bavandimwe mudukurikiye muri uyu mwanya. Again, we welcome you in this program Nanone turongeye kubakira muri uyu mwanya of Oasis Family Life Ministry. ya Oasis Family Life Ministry. We were praying for this moment to be a moment of blessing to you and also to us as well. Twasengeye kigiye kugira ngo kizabe igihe cy'umugisha kuri mwe no kuri twebwe kacu. And before we start, let's pray and put everything in the hands of God, and then we'll go from there. Mbere yuko tugira ikintu cyose dukora, reka dusenge Imana, dushyire uyu mwanya mu biganza by'Imana kugira ngo bane natwe. Heavenly Father, we are not here to show how beautiful we are or how awesome, how handsome or how intelligent we are. Mana, ntabwo turi hano kugira ngo tugaragaze uko turi beza cyangwa hari icyo turi cyo. But we are here, Lord, to proclaim your goodness, to proclaim your message of healing to man. Turi hano Mana kugira ngo twumvikanishe gukiza kwawe, tugaragaze gukiza kwawe mu mwana w'umuntu. Lord Father, come and bless each one who is following us at this moment. Mana yacu humugisha buri umwe wese turi kumuri kudukurikirana muri uyu mwanya. And bless this moment. Let it be a moment of worship and Kandi uyu adoration. mwanya ubu mwanya w'umugisha, ubu mwanya wo kugushima no kuguhimbaza Mana. In the name of Jesus. Mu izina ryeza rya Yesu. Amen. Amen. So without taking long, I want to give the floor to our sister Fabi, who is going to share with us what the Lord has put on her heart. Welcome. Arakoze kumpa uyu mwanya kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Thank you again for this moment. Murabizi ko ubushize mu gice cya mbere twari turi kuganira ngo ni gute wakira ibikomere byo mu gihe cyashize. In our last program, we discussed how to get healed from long-lasting emotional wounds. Ubushize twabonye yuko abantu turi addicted ku bikomere byacu, dukunda gufata cyane, kugumbira ibikomere byo mu mitima yacu bikaturekura, bikatunanira kubirekura. We saw in our last program that humankind likes to hold or to be addicted to their wounds. Twabonye ko akenshi umuntu agira ubwoba bwo kurekura ibikomere bye kuko atazi ubuzima agiye kubaho mu gihe cyo kubirekura. Ntabwo aba byumva mu gihe aramutse arekuye ibyo bikomere biri mu mutima we. Lastly, we saw that when someone think about let it go, he's afraid because he doesn't know what will happen later. That's why people like to hold on their wounds. Ndetse twabonye yuko abenshi bakunda kubiganira iyo bari kumwe na bagenzi babo kuzabakomerekeje. Umuntu akumva aranezera akiri kumwe n'abandi, ariko bamara gutandukana bikamurya cyane, bikamubabaza mu mutima wari wenyine. And we saw that many people like to discuss about their wounds when they are with their friends, but as soon as their friends leave, immediately they start mourning about what happened to them. Ikindi twabonye ubushize, twabonye ko uyu muntu akomerekejwe n'umwanzi we cyangwa se n'umuntu adashyizeho umutima cyane, ntacyo bitwara, ariko igikomere ukomerekejwe n'inshuti yawe ya hafi gitinda gukira, ndetse ukaba wakimarana imyaka myinshi gihora kikuvuna mu mutima warananiwe kukirekura. So that to be wounded by a foreigner, someone that you don't even know, that becomes easy to heal. But to be wounded by your closest friend, that's a wound which takes long to heal. Ikindi twabonye nuko umugore cyangwa umugabo mu rugo ashobora kurara ahindukirira iburyo cyangwa ibumoso, akarara adasinziriye kubw'icyo mugenzi we yamubabaje, kandi undi yisinziririye ari kugona atazi cyangwa abizi ko yanamubabaje. And also we saw that especially for couples, one can miss sleep because of the wound that he had, while another one is enjoying the sleep, knowing or without knowing that he wounded his partner. Hanyuma twaribajije ngo mbese ibyo bikomere dukomeze tubisasire, tubiryamemo,
by'igihe cyahise bikomeze bitwice cyangwa igihe kirageze ngo dukire tuzuke tube bazima. We asked ourselves, can we really continue to nourish our wounds, or it's time to get rid of them and move forward? Twaribajije ngo umuti ni uwuhe? And we asked ourselves, what is the medicine? Ikintu cya mbere twabonye ko umuntu akwiye kwikunda ubwe ku giti cye mbere y'ibindi byose. And we saw that one of the medicine is to love yourself. Hanyuma kwikunda hano mvuga mu kinyarwanda ho ndabizi kubonera ijambo kwikunda biragoye kuko ubundi kwikunda si byiza ariko nanone kwikunda ni byiza. I know that for many languages to love yourself can sound odd, but what really means to love yourself? Kwikunda bitandukanye no kuba egoiste. To love yourself is different from being selfish. Kwikunda hano nshaka kuvuga ni ukwikunda mu buryo bwiza buzatuma ubasha no gufasha abandi. To love yourself that I'm talking about is to love yourself in a way that you can help others. Ikindi cya kabiri twabonye nuko ubuzima burimo ibibazo n'ingorane umuntu adashobora kubusimbuka icyo wakora cyose, ahubwo icyo umuntu akwiye gukora ari ukwakira situation abayemo akayakira kandi akababarira. Another thing that we saw is that it's hard to live a life without any problem, but we saw that the good thing is to accept circumstances which arrive in your life and know how to handle them. Twabonye ko situation zose tubayemo nubwo ziba zishaka kutwica ariko twebwe twakwiye natwe kuzichallenging ahubwo zikatwigisha tukagira amasomo amwe namwe dukuramo nubwo ziba zishaka kutwangiza ariko ntituzemerere. We saw that it's better to see and to analyze circumstances we are in and not accept to be destroyed by them, but rather challenge them and take lessons from those challenges. Ndumva muri make nibyo twabonye mu gice cya mbere. Briefly, that's what we discussed last time. Uyu munsi rero tugiye kureba uburyo bw'ibikomere butandukanye, noneho tunywe n'umuti. Numara kubona ibyo bikomere bitandukanye byagiye bikubaho, ufata umuti uwunywe niba ubishaka. Today we are going to discuss different types of wounds and seeing also which can be the medicine to get healed of those wounds. Tugiye gusoma muri Zaburi 147 ibice bitatu. We are going to read in Psalm 147 verse 3. Reka nsome nawe araza gukurikira some. Zaburi 147 Psalm 147 umurongo wa gatatu verse 3. Haranditse ngo akiza abafite imitima imenetse apfuka inguma z'imibabaro yabo. He heals the broken-hearted and binds up their wounds. Ntanishimwe. Praise God. Ngo akiza abafite imitima imenetse. He heals the broken-hearted kandi agapfuka inguma z'imibabaro yabo. and he binds up their wounds. Ahangaha iyi ni Imana. This is God that we're talking about. Nta handi bikomere byacu byakirira. There is no other place where our wounds will be healed. Ubushize twaravuga ngo ntabwo ushobora kumenya uko wakira utazi n'igikomere ufite n'icyagukomerekeje icyo ari cyo. Last time we said you cannot know how to be healed without knowing the origin of your wounds. Hari umuntu baho gusa kumva agira ubuzima bubabaye wanamaze ariko se kuki utajya wishima no kubera iki? Ngo nanjye simbizi mba numva mbabaye gusa sinzi impamvu. There are some people who are there who feel sad all the time, and when you ask them why are you all the time sad, and they tell you I don't know, I'm like this, that's how I am. Iki ni igihe cyawe cyo gukira mama. This is the time for you to heal, my friend. Ibyagukomerekeje ni byinshi. You have been wounded by many things. Ubushize twaravuze ngo abantu bose bafite ibikomere. Lastly, we say that
each person has a wound. ariko ingaruka bitugiraho ziratandukanye But the consequences of those wounds on our lives are different, bitewe n'uko umuntu yabyakiriye. depending on how you received and lived in those wounds. Tugiye kureba mu bikomere nagerageje kubishyira mu buryo butatu. I have divided the wounds in 3 categories. Ariko muri ubwo buryo butatu hakubiyemo izindi sous-titres. And in those categories, there are also other subtypes, if I can say. Titles. So, icyambere hari ibikomere twatewe na societe. Firstly, there are wounds that has been caused by the society we live in. Igikomere cya mbere societe dutera ni judgment wound. Judgmental wounds cyangwa se gucirwa imanza, umuntu guhora gucira urubanza. The first kind of wound caused by society is judgmental wounds. People judge you when they see you. Ugahora ubwirwa ko uri mubi. All the time that they tell you that you are ugly. Ko nta kizu ugira. They tell you that you have nothing coming from you. Igihe cyose bagahora babona ububi kuri wowe aho kubona ubwiza. All the time they see negative from you instead of seeing anything good. Icyo reka mbahe nk'urugero kugira ngo mubyumve neza. Let me give you an example to understand it well. Nigeze mpura n'umwana w'umumetisi icyo gihe yari ari mu Rwanda nanjye nari nkiri mu Rwanda. One day I met a child who was born from a white man and a black person. Yari no muri famille yacu by the way. And he's from our family. Arambwira ati jewe numva mbabara kuko iyo ndi hano mu Rwanda abanyarwanda babanyirukankaho bavuga ngo muzungu muzungu muzungu, naba ndi iwacu mu mahanga abazungu nabo bakanyita ngo umwirabura umwirabura umwirabura. She was saying that she was feeling very sad because when she's in Africa they call her white person, and when she's back home in Western countries they call her black person. Ibyo byaramubabazaga cyane akibaza ngo kubera iki njyewe ubundi ni hehe nzemerwa ni hehe nzaba. She was all the time asking herself where she will be accepted. Akambaho urundi rugero murabizi nk'abanyarwanda. Let me give you an example especially for Rwandese. Ukumva ngira ngo mwarabonye hakaba nk'umunyarwanda uvuga ngo nanga societe y'abanyarwanda sinzanayibamo, nta nubwo nshaka no kuyijyamo barankomerekeje, abanyarwanda bameze gutya ni babi gutya na gutya na gutya. There are some people who say, for example, my society is bad, I don't even want to be associated with them, they are like this, they are like this, they are like that. Ku badamu meme no ku bagabo bakavuga ngo sinzanashaka n'umugore w'umunyarwanda akazi cyangwa sinzashaka umugabo w'umunyarwanda akagenda akishakira undi muntu w'umunyamahanga. They may even say, I will never marry a man or a Rwandan man or a Rwandan woman. They go and marry someone from another country. I saw that also in Burundians and also in Congolese. I saw that these people have those kind of wounds caused by the society. Mu byukuri nubona umuntu umeze gutyo ntukamucira urubanza ngo uvuge ngo uriya ngo yanga ariko ngo kubera iki kubera ni igikomere afite ahubwo ujye umusengera Imana akiri icyo gikomere. If you see a person like that, don't judge him or her, but rather understand that this person has been wounded. Nibigukundira uzamwegere umubaze uti byagenze bite kugira ngo wange societe yawe uturukamo. And if you have a time and chance, ask the same person what happened for them to hate. Nakwizera azakubwira, ariko natabasha no kugukingura umutima uzamwingingira Imana wowe uzi gusenga umusengere kuko hari abantu benshi bakomerekejwe na societe zabo baturukamo. If you are lucky, probably the person will open up. If not, pray for the person because there are many people who have been wounded by their societies. Ikindi gikomere gituruka muri societe nakise shame wound cyangwa se gukorwa n'isoni.
isoni sosiyete igukoza, gukorerwa n'isoni muri sosiyete ikagutesha agaciro, abantu bakajya baguseka muri sosiyete kubera ukuntu uteye, ibintu nk'ibyo. Another type of societal shame is wound is shame. People criticize you, saying how ugly you are, how bad you are, and they feel shameful. Ukumva icyo gihe iyo baguseka ngo dore uko ateye, dore uko asa, dore uko angana, dore uko areshya, wumva wanze iyo sosiyete, ukumva ntiwanayijyamo kuko nabyo barakuridikiriza mu bantu. Hakaba n'ibyo ukora bakabishyira daro public, ukumva bari kugusekera mu bantu, bagira n'iminsi mikuru ukumva ntiwajyamo. Ibi nimbivuga wowe uri bwumva isoni wagiriyemo cyangwa shame sosiyete yaguteje kurusha uko ngiye nabivuga. And people who have this kind of wound, who have shame, they are criticized on their bodies, about how they are. And the sign that you have been wounded is that when there are even parties, celebration of things, you feel shameful, or you don't feel attracted to go in those parties. Hari aho ugera ukumva wanze no kuba uriwe. Sometimes you even feel that you don't like to be who you are. Ubaye igitutsi muri sosiyete kubera uko wavutse. You become ashamed in the society because of who you are and how you were born. Abantu benshi bafite ibikomere bya sosiyete mu mutima, akumva ntiyajya naho abandi bari, agahora yigunze ari mu nzu wenyine, yumva ko najya hanze muri sosiyete bari bumuseke. There are some people who are there who isolate themselves because they are afraid that if they go in the large group, they will be criticized, or they will be shameful to be among other people. Ni igiki cyakiza iki gikomere cya sosiyete wagiriyemo? What can heal this wound of the society? Ikindi gikomere sosiyete iteza cya gatatu, another wound from the society, ni nakise violation wound. Icyo gikomere ni nko gukoreshwa iby'agahato utabishaka. It's a violation wound. Umuntu akaza avuga ngo ugomba gukora kuko sosiyete yose ikoze ibi ngibi, nutabikora ahubwo uranirukanwa muri sosiyete yacu, uragomba kubikora ku kibi n'ikiza. People come and tell you by force, by power, you need to do this, otherwise you are no longer a member in our society. Hari abantu benshi bakora ibintu bitabarimo kubera sosiyete yabikoze. There are many people who do things that they don't like because of the society they live in. Ariko akumva muri we arabishye, araremerewe, afite icyo gikomere kuko sosiyete yamukoresheje icyo adashaka. But that person always goes with wound because he or she has been pushed to do things that he has never liked to do. Ikindi gikomere sosiyete, ahangaha natanga nk'urugero, hari abantu bafatwa ku ngufu. There are, for example, people who are violated, abused. Bagakubitwa mu ngo. They are abused in their homes. Ukaba wabwirwa ngo donc ikintu cyose gishobora, iyi violation wundi ishobora no gutacinga n'umubiri, ishobora gukora ku mubiri wawe, umubiri wawe ukababazwa, bikagera no ku marangamutima yawe. This kind of wounds can touch your body and even goes inside in your heart. Yeah. Ibyo byari ibikomere sosiyete iteza abantu. Those are the wounds from the society. Ni byinshi. There are many kind of wounds. Hari amagrupe wagiye ubamo muri sosiyete, urimo amagrupe akagukomeretsa. There are groups that you have been in the society and those groups have wounded you. Ndibuka hari amagrupe twajyaga tubamo y'abana b'imfubyi, noneho umuntu yaba afite nk'ababyeyi akumva afite ubwoba bwo kwegera abana b'imfubyi kuko avuga ati nimbegera. Donc hari amagrupe yajyaga mu mbabare nk'abize muri segonderi murabizi, noneho bari kumwe bakundanye,
bakumva kubera ibikomere bahuje bakumva ntibashaka umuntu ufite ababyeyi begera niba turi abapfakazi tukumva ntidushaka umuntu ufite umugabo cyangwa umugore utwegera kubera ko sosiyete yatumarginalije kubera ko twumva hari ibikomere twagire muri sosiyete tukumva turashaka kuba twenyine ukumva urashaka kuba wenyine ukibanira n'umuntu muhuje ibikomere abandi ukumva ntubashaka. There are some groups that we belong to. For example, you can be a widow and feel like you don't want even to be closer to any person who has a husband. And because of the wound caused by society, you feel uncomfortable to associate with any person who has what you don't have. Either parents or a husband. It's an example that I'm giving. Hakaba abandi babirekuye babohotse ahubwo bumva bakwegera abandi kugira ngo banabibagize ubwo buzima bwa kera. And there are other people who have been healed who feel rather comfortable to go and socialize with others. Nubona umuntu ugifite ibyo bikomere ntukamucira urubanza ngo umujudginge ngo uriya nawe arakabya ngo uriya n'umugome ahubwo jya wumva ko afite igikomere kiri kumubabaza umwegere n'udashobora kumwegera umusengere aho kugira ngo ujye kumuvuga vuga ngo uriya nawe ngo uriya nawe ngo uriya nawe. If you see any person who is like that, please don't judge the person, but rather pray for the person, because that will be a sign of wounds that the person carries with them. Ibyo byari ibikomere bya society. Those were wounds caused by the society. Hari ibindi bikomere dukura mu miryango turimo. There are also other wounds that we get from our families. Mu by'ukuri mu muryango ubundi tugitangira gahunda twabonye ko mu muryango ari ahantu ho gukirira ho kuruhukira. When we started this program, we saw that family should be a place where people are healed, where people are joyful. Ariko mu by'ukuri tubona ko abantu benshi cyane ibikomere bya benshi bikunda no kuva mu miryango baturukamo n'uyu munsi wa none. Unfortunately, many people have wounds originating from their families. Nagerageje gushakisha amazina amwe y'ibikomere aturuka mu miryango. I tried to find or to identify wounds which come from families. Igikomere cya mbere ni rejection cyangwa se guteraganwa. One of the wounds is rejection. Iki gikomere ni igikomere gitangirira mu bwana bw'umuntu. This is a wound which starts when you are young. Igihe ushaka nko kwegera ababyeyi bawe bakagutererana ukabona nta mwanya bagufitiye. For example, you may wish to approach or to be with your family or your parents, and still your parents do not want to be closer with you, saying they don't have time for you. Washaka kuvuga nk'ikintu uri no muri bagenzi bawe mu rugo igihe cyose bakagucecekesha. And when you want to say something among other kids, they shut you down. Ugahitamo guhora wicecekeye wumva ko udashobora kumva. And you keep quiet as if you don't even know something. Ibyo bikurikirana umuntu niyo yakuze niyo yanashatse yubatse urugo rwe ugasanga ni wa muntu ahora acecetse kuko yagiye kuvuga hari cya gikomere kiramubwira ngo wowe kuva mu buto bwawe ntabwo wigeze wumva ceceka rero kuko nibyo uri buvuge ntibari bubyakire. This kind of wounds many times it goes until when you get married, because each time you want to say something, the wounds tells you nobody will listen to you. Remember, since you were young, no one has ever listened to you. Ikindi gikomere kindi nabonye ni nk'igikomere giterwa no needy wounds. Ni nko gusabiriza donc ubukene? Yes. Ubukene bwo mu mutima. This I called it needy wound. Icyo gikomere kiba cyagiha umuntu atigeze ahabwa urukundo ruhagije n'ababyeyi be. This is a wound that you get when you
didn't get enough love from your parents. akaba wa muntu uhora ameze nk'usabiriza gukundwa. This person, when you see him or her, it's like she wants to be loved by anyone who is around. Ni ukuvuga ngo ababyeyi ahangaha tuhitondere no muri iki gihe cya none nk'ababyeyi. We have to be careful even today as parents. Ababyeyi baba barahaye umuntu nk'uyu ibyo akeneye byose, imyambaro, ibiryo, ibikinisho, buri kimwe cyose, ariko ntibamuhe urukundo ruhagije rutuma yumva ari umuntu nyamuntu. Parents may give you some stuff as a kid, toys and so on, but they prevent you from love, which helps you to feel that you are really a valuable human kind. Uwo mwana nubwo ashobora kugira ibikinisho, akagira imyenda, akagira ibyo kurya, ariko igihe cyose akumva muri we hari empty, harimo vide, hari ahantu hatuzuye. That kind of child, mostly, even though she may have or he may have whatever toys they may want, but all the time she will feel that there is an empty place which has never been filled in her heart. Hari ikintu cy'ingenzi aba yarabuze. That person had missed something important. Agahorana agahinda kandi afite ibintu byose. That person always has a sorrow even though she has many things. Bene abo bantu rero iyo bakuze, that person when they grow up, icyo gikomere kubera ko aba yarakuranye iyo emptiness muri we, iyo vide muri we, because that person has grown up with that emptiness, ahora yumva yifuza gukundwa, yumva ashaka umuntu wakuzuza ya vide. He grows up wishing to be loved by anyone on the street. Akenshi hari n'igihe ashaka umugabo cyangwa umugore ntamubonemo bya bindi expectingaga yari yaraburiye mu babyeyi. Many times even when he or she gets married, he doesn't perceive in her partner or his partner the love he wanted to have. Noneho ugasanga arashaka gukundwa n'uhise wese n'umugenzi wese, ukabona ameze nka wa ahora asekera buri wese, yumva ashaka buri wese ngo amwiyegereze, yumva ashaka nkunda, utamukunda utanamukorera ibyiza none akababara kurushaho, akumva impamvu kubera iki wowe utankunda, akumva arashaka gukundwa n'abantu bose, bikarenga kuri cya kigero gisanzwe, ahubwo akagera kuri rwa rugero rumeze nko gusabiriza urukundo mu muntu wese, mu muhisi n'umugenzi. This person is like he wants to be loved or she wants to be loved by anyone. She wants like begging love from any person that they meet. And it becomes hard even to satisfy because it goes beyond the normal level of being loved. Icyo ni igikomere cyo mu miryango tugiriramo. That's the wound from the family. Abana benshi barabigira. Many children have that kind of wounds. Cyane cyane muri societe zikize. Mostly in societies of rich people. Babyeyi ni ukuri tuba muri ibi bihugu by'amahanga, abana bacu tubasha kubabonera byose, cyane cyane iyi ngingo twebwira tureba. Especially we parents who live in these Western countries, we need to be very careful. Ubasha kumuha byose ariko utamuha urukundo, akagira igikomere wowe utazi kuko ntikigaragara. You may give your child many things that he wants, but without giving him or her the love that he needs or he deserves, and it creates a wound in the heart. Ikindi gikomere cyo mu muryango, another wound from the family, ni kuba abandonné, is to be abandoned. Guteraganwa. To be abandoned. Umuntu akumva ari wenyine, you feel like people have abandoned you. Ukumva donc wakabaye uri kumwe n'umuntu ariko agiye ku kazi, akeneye gukora, akeneye kujya aha, ararwaye se, donc ukumva uri wenyine. Bijyanye n'ibi ngibi byo kuba rejection cyangwa se needy. This kind of wounds of being abandoned, it's at a time where you miss love and attention of someone that should be beside you.
hari umuntu wumvaga ukunze unexpecta ko igihe cyose azaguhora hafi ariko igihe cyose umushakiye ntumubona. There is, for example, the person you love to be with, but each time we want to meet the person, want to be with the person is not there. Ikindi navuga kuri abandon ni nko gutera kujugunywa, reka mvuge mu ijambo ryiza, wajugunywe n'umuntu wumvaga azakuba hafi. Or in other words, someone can reject you while the person was supposed to care for you. Yari umugabo wawe cyangwa umugore wawe, That was your husband or your wife, inshuti yawe ya bugufi, your closest friend, ariko yaragutaye. but he has abandoned you. Swat ashobora kuba yarapfuye, Probably the person died, ashobora kuba waradivorshije, yaragutaye akisangira undi mugabo cyangwa undi mugore. probably the person has divorced and married another person. Ibyo byose bigusigira igikomere cyo kuba abandone. All those kind of circumstances leave you with some wounds of feeling abandoned. Hari ingaruka bikugiraho ukumva ntushaka abantu, ukumva urashaka kuba wakwigumira nkawe wahawe. When you have those wounds, you feel that you don't want to be among people. You want to be alone. Ikindi gikomere tugirira mu miryango, Another wound from the family ni ukumva udakunzwe. is to feel not loved. Kubera yuko mu muryango bahoraga kuva ukiri umwana bahoraga bakritika amakosa yawe, iyo ukoze ibyiza ntibabigushimira, ariko iyo wakora ibibi bakabibona vuba vuba. When you were young, each time you did a mistake, it was magnified. But each time you do something good, no one sees it. Uwo muntu ikizamukubwira ahora nawe creatinga muri we ikintu cya self defense, akumva ahora ashaka kwihagararaho, wamubwira n'amakosa ntayemere kuko igihe cyose ahora yiteguye kwidefanda, kwirwanaho. That person all the time is on a defensive mode because he has been criticized all the time, so he had to be all the time alerted. Nubona umwana wawe, umugore wawe cyangwa umugabo wawe, umuntu mu muryango wawe igihe cyose atemera ikosa, uko umubwiye ukabona arahita amera gutya, arashaka kwihagararaho no kwirwana, umenye ngo hari igikomere cyo kudakundwa cyaje muri we kimubwira ngo irwaneho, nutirwanaho no gupfurapfa. If you see a person who never accepted his mistakes, know that that person has been wounded or he has unlovable wound, which tells him to be all the time defending himself or herself. Ibi byari ibikomere tugirira mu muryango. These were wounds from the family. Hari ibindi bikomere noneho watewe n'inshuti yawe, inshuti nyanshuti ya bugufi. There are other wounds that you get from your closest friend. Icyambere nakize exploitation wounds. The first one, I called it exploitation wounds. Inshuti yawe wizeraga, ukunda, wumva urukundo rwanyu ruzaba reciproque, ariko ubona exploit, arashaka umuhe, umukorera ibyiza, umusherise, umwiteho, ariko we that person wants everything from you. The person wants care, wants money, wants everything from you, but the person never gives you back. Ubona ko witanga cyane kuri we, ariko we ntabwo akeneye kugira icyo yakwereka cyiza cy'urukundo nawe ngo kigushimishe. Igihe cyose ahora ashaka ngo nawe ari wo umushimisha, ngo ni rwo rukundo, kandi we ntagushimishe. This person all the time wants more from you but never gives back. Hari abantu bafite icyo gikomere kandi akabona nta kundi yabigenza, byararangiye, ishite yaramwe exploit. There are people who have these kind of wounds of exploitation. Ishobora kuba inshuti yawe, this can be your friend, yo mu kazi, from work, ku ishuri, from school. Ishobora kuba umugore wawe cyangwa umugabo wawe, can be your husband, ishobora kuba boyfriend wawe cyangwa girlfriend wawe, can be your girlfriend or boyfriend. Igikomere cya kabiri cy'inshuti nyanshuti, another wounds from your friends, your closest friend, nice betrayal wound, cyangwa se kugambanirwa, ni nk'iki igikomere cyo kwica isezerano wari waragiriwe n'inshuti yawe.
I called it betrayal wound. inshuti ikagusezeranya ngo tuzabana akaramata, uzaba inshuti yanjye, ukayibitsa amabanga yawe yose. For example, a friend tells you, oh, I will be with you, I will be with you all the time, I will marry you, and you pour all your secret and you give them. Hari umuntu udakunda kuvuga amabanga ye akayibikamo kuko abazi ngo abantu siruta nk'uwo wakomeretse, abavuga nta muntu n'umwe yizera, ariko yakubona nk'umunyebanga, nk'inshuti nyanshuti, ukamusukamo ibyawe byose, warangiza ukabisanga hanze. There are people who do not like to expose their secret out there. But once they have a friend, they tell them everything. And tomorrow, you find what you told your friends out there. Kuzakira iki gikomere biragorana. To be healed from this wound is so hard. Kuko kugira ngo uzongere ugire uwo wizera nyuma y'uwo nguwo bifata igihe kirekire. Because to trust any other person later, that will be so hard. Ikindi igikomere tuterwa n'inshuti ni nakise guilt wound. Another type of wounds from your closest friend, I called it guilty wound. Donc kugira inshuti ihora kwibutsa amakosa yawe. All the time you have a friend who reminds you how bad you are. Wakoze ibi. You did this, you did that, you did that. Kandi nawe igihe cyose ukumva wa mutima ugucira urubanza urawuhorana indani muri wowe. And you also feel guilty all the time because of what you did. Ukumva wananiwe kwibabarira. And you didn't even forgive yourself. Igihe cyose ukaba uvuga ngo ibi nabikoreye iki. And you always think, why did I do this? Kubera iki ntabiretse? Why didn't I really get involved in that? Kandi n'ubundi byararangiye. And the story has finished. Ikindi gikomere rero umuntu agira hagati yiwe n'inshuti ye. Another wound which can come between you and your resulting from your closest friends. Ni igikomere kitagaragara. It's a hidden wound. Donc ukagira inshuti iragukunda ariko ntikumva. You have a friend, but your friend never listens to you. He never understands you. Akakubwira ukamubwira ikintu kiri muri wowe indani, ariko agashaka we kukwemeza ibyo abona bigaragara. You tell the truth of your heart, but your friends try to tell you what he or she thinks. Ibyo nabyo birababaza indani mu mutima. That's also hard internally. Ukamubwira utariko mfitaga njyewe ibi bintu nakabikoze gutya na gutya kuko nibyo biri bumfashe, reka bigende gutya. Ngo oya wowe mbona wakora ibi reka ntiyumve indani muri wowe, ntanakubaze ikiri indani muri wowe kigutera gushaka gukora ibyo. You tell the person, you know what, I'm good at that or that, and your friend tells you, no, you can do this and that, and the person never listens to you. Ikintu kiri muri ntiyigere understandinga inner self, ntiyigere akumva yumva umubabaro cyangwa se ubushake bugutera gukora ibyo ngibyo buri indani muri wowe. Your friend never listens to you, never understands the wound or maybe the will which you have inside of you. Kanongere nkwibutsa aya magambo. I want to remind you again. Ngo akiza abafite imitima imenetse. He heals the broken-hearted. Agakiza inguma z'imibabaro yabo. And he binds up their wounds. Ubwo yihanganiye imibabaro Kristo Yesu. If Jesus has bared all the wounds, abasha no gukiza abageragezwa bose. He can even rescue those who are suffering or izo nkota zose ziturutse muri societe, ziturutse mu miryango uvukamo, ziturutse mu nshuti zagiye zicumita umutima wawe. All those wounds coming from